Dukusenge Nathane navuze urimo kwitoreza mu Ruhengeri Musanze akaba azakina muri Mountain Bike akabana niyo shuti Adrien nawe navuze uri muri Espagne mu marushanwa na uzahagurikira mu Butaliyani uzarushanwa muri Road Race abandi dufite babiri nawo muri swimming nawo harimo Imana iraguha Elwa urimo kwitoreza muri Thailand akaba na umurungi Joanna na urimo kwitoreza mu Butaliyani aba babiri mvuze ba swimming bagiye kuri invitation kuko nta minima babonye ariko kugenda kuri invitation nabwo si ugutanga invitation ku buryo ubwo ari bwo bwose izo invitation baziha abathlete babona begereje minima bafite amahirwe ari nk'uburyo bwo kubatera akanyabugabo kugira ngo nawe bazamuke imyitozo yagenze neza kuva umwaka ushize twabona tike yo kujya Rio mu mikino paralympique twabashije kujya muri Solvani hariyo imikino yo gushaka tike kuri Europe twabashije kujya China hariyo imikino ihuza imigabane twabashije no kujya mu Buholandi bari bafite championnat ya Europe itegura iriya mikino ya Rio aho hose twagize imyitozo myiza twabashije kujyana n'abakoci bacu bombi tubasha kubigira iraho ibintu bimwe na bimwe bitandukanye kandi bose twaraho ayo ma equipe yose twarahuye equipe yacu by'umwihariko wa mugani ifite umwihariko wo kuba yarazamutse byihuse urebye ama equipe dura na ama equipe amaze imyaka 2015 akina twe tukaba tumaze imyaka 3 tukazamuka twihuta nibaza ko ikibitera hari ari uburyo twabishakaga sitting volleyball twatangiye kwikina tuyinyotewe tuyishaka ubwo bushake rero nibaza ko ari bwo bwatumye tubasha kwihuta mu kuzamuka nkuko nkunda bivuga kenshi nibaza ko nta nubwo ni inshuro ya mbere ku Rwanda ni inshuro ya mbere kuri Afrika nibwo bwa mbere abagore bitabiriye imikino ya Olympique cyangwa Paralympique muri sitting volleyball bwa mbere mu mateka bikaba binabaye ku Rwanda akaba ari u Rwanda bwa mbere bugiye guhagararira Afrika ikintu cya mbere numva tugomba gukora hariya nk'uko na minisitiri ariho abivuga ni ukugaragara nk'abanyarwanda kugaragara nk'abantu bafite intego bafite icyo bashaka nago navuga aka kanya ko tuzajya hariya kugira ngo tuzane imidari twe nka sitting volleyball kuko biracyagoye cyane ama equipe duhanganye na pure turimo ni pure ikomeye cyane turi kumwe n'abashinwa abanyamerika na Iran ayo ma equipe yose tumaze gukina gatatu uretse Iran twakinye rimwe ariko nibaza ko tutazaherekeza abandi hariya byibuze twebwe ukuntu tubitegura tuvuga ko ukurikije igihe tumaze n'ama equipe tuzahura ryamaze twumva byibuze twazakurikira nk'ama equipe ane cyangwa atanu ku buryo tutaba banyuma burya nyuma yo kwishima habaho n'intego z'igihugu kavuga uti se nubwo nishimye ariko haraho navuye haraho naturutse ntago ari ibintu byiza na gusa ngo ugende ufite abantu bakugiye inyuma nibwo inkunga kenshi aba ari ya ministeri ari kugiye kureba usanga ari abanyarwanda bose niyo mpamvu tugomba kugaragara neza yavuze ko uretse no gukina no hanze yo gukina usanga kenshi mu mikino nk'iri yahahuriye abantu benshi aba amaskandari amwe namwe twe twiteze ko ibyo bintu bitazatubaho kuko amugana kenshi sibwo dusohotse ariko nibwo tugiye mu gikorwa kinini nka kuriya twizeye kuzitwara neza yaba mu gukina ndetse no hanze y'umukino bafite batete batatu abakobwa babiri n'umuhungu umwe umukobwa n'umuhungu bazakora marato hanyuma mwana mukobwa umwe Salome mwabonye akure metero 10 uko bimeze aba batetwe batatu bose bafite experience Ambroise bari hanze arimo yitegura niho aboneye minima kandi amaze gukina imikino itari mikeya akina n'abo hanze bafite experience Claudette ni inshuro ya kabiri akina Jeux Olympiques ni ukuvuga ngo mu mwaka wa 2012 turi Londres yakinye marato n'ubundi kandi yitwaye neza muri iminsi ministeri na komite olympique baramufashije bari kwitoreza muri Kenya kandi buri munsi mbamo na gahunda y'ibyo yakoze tukanabiganiraho nkamugira inama arimo yitegura neza bo dutangiye kujya mu nzira niba umaze iminsi ukurikirana muri federasiyo y'imikino mu Rwanda uyu mwaka ushize n'uyu munsi turimo turi mu nzira igaragara icyagiye kigaragara n'ubu kitugora nuko dufite aho dukora abatlete hatoya ashaka kubwira yuko aho abatlete bava rekanye mvuge ko ntaho bitewe nuko turarukirita ahantu hatoya abatlete barava mu tuye dukeya kweri impamvu rero niho dufite imbogamizi niwe umunsi wari ufite abakobwa babiri tukagira umuhungu umwe muri iki gihugu bigaragara yuko dufite ikibazo gikomeye cyane cya hasi aho abatlete bakavuye mu bana bato bari mu mashuri abana bato mu tuye dutandukanye kigaragara nani ke twaje tugira uyu munsi wa none ariko nkubwira kuri ko federasiyo yacu imaze kwihagurukira ubona ko uyu munsi ufite abana barenga 30 muri kampu.